zitingwe nonsange mutima nkunda cyane ndakubabariye mwana waje nubandi sigukome amashi usibuke sabihe wabaye muntu mukuzi mwana waje nubandi busima bugenda neza hinduri senge sugerekeze mu miyana yabandagaye mwana waje nubandi busima bugenda neza hinduri senge sugerekeze mu miyana umutima wakira bababaye amatwi yumva bihebye mwana wanjye ujya wicarana naboroheje umutima wakira bababaye amatwi yumva bihebye mwana wanjye ujya wicarana naboroheje Many hallelujah. Turashimye ko turi hano, Imana ihabwe icyubahiro. Imana ihabwe icyubahiro. Kubera ko byari muri gahunda wenda ko murabona ko byari binakwiriye muri inzu yaravuze ngo hari ibyiza tubona mu buzima ngo tukabifata nk'ibisanzwe. Rimwe na rimwe tukaza twize twaza dutekereza ko byari bikwiriye kubuko byabaye. Ariko burya hari imbaraga z'Imana zabikoze. Turashimiye Imana rero ko yaturinze iminsi yose twari tumaze turi mu gihugu cy'u Rwanda Imana yabanye natwe dukoresha iby'imbaraga ku bushake bwayo Imana ihabwe icyubahiro turashimiye rero kubabona mwese hari abari badukumbuye n'abandi nyine byari biraho ntibari badukumbuye kandi ntibari baretse ariko abari badukumbuye dushimiye Imana ko tubonanye nabandi nyine bataza babyiyumvamo ariko nyine twaje mwihangane Imana ihabwe icyubahiro rero uyu munsi nasomye mu makuru ahantu hari indege yakoze impanuka muri Ethiopia yakoze impanuka igeze ku kibuga cy'indege yitse neza kwa kundiza yika ishaka kururuka bukiyanga igende gahore ya migongo umusozi hafama abantu batari bakeya abandi barakomereka cyane narindimo ndabireba urumva rero ni Imana kuturinda kuza mu ndege ukaboniritse nje kuva nayigenda mu sindamenyera nza ndinda nshika nkiyamvuza induru mbona ko turi bupfa ariko nukuri ni ibitangaza by'Imana iyo ubitekereje ukuntu muri mu kirere ahantu udashobora kururuka ngo ubone ahantu woshira kuguru ni imbaraga z'Imana Imana rero abaciye hasi n'abaciye mu kirere Imana yaraturinze Imana ihabwe icyubahiro Hallelujah. Aturirimbe dutanga umwanya nta mpamvu zo kurondogora cyane amashimwe nditwe yavuga ngo turayarangiza. Ari mu mitima kandi tuzakomeza dushime. Yesu ni furaya Thank you.
kifungo kwake fungo cha upendo atakufa Aleluya. Ai ninataka wewe, ninataka kumuti. Kwa neema nimepona. Mimi nisitumike dhambi. Ai kwa neema wewe. Kwa I'm home with her. Bang
non sangue mutima onda cane da cuore zitingui non sangue mutima onda cane da cuore. Zamura amaboko hejuru. Muzamura amaboko. Ko nono. Namwe nuko mukimeze. Muzamuzamura amaboko mu materaniro. Ari umumama mpaye mbona ntarazamura nimba ari muno. Ariko ibyo byose yatashe ndiyo bari muno. He! Asifiwe. Ukongi amagara. Bama sisi wesiri tawa Naragiri chomfuka Zira mowera Zitingwi nusange mutima ngunda chane Kwa wariye Bengi komanga Sanga nirkwa Bwana. Aleluya. Aleluya. Bengi komanga sanga nirwa Nizomba wazize zira mwera. Mani guhumugisha. Ndashima Imana kubwa Bea na Ndutira Imana yabanye nabo baraza barukano amahoro Imana ishimwe. Amen. Batugirira kamaro kenshi mu mwami Yesu. Imana ibaheze umugisha. Turabakunda kandi ubanga nyine n'ufite ibindi bintu byiwe atuyemo. Turashima kubwa Perezida Patro Mani guweza umugisha. Patro twari tuziranye cyane. Twarataramanye, twahuye umuvugo utumwa menshi. Ariki irivuga butumwa nti hariho twamenyanye. Buri iyo mwajanye n'umuntu mwivuga butumwa ni wuzu mumenye. Ukamenya ko akunda amafaranga, ukamenya ko akunda icubahiro, ukamenya ko itabia zose ukazimenya. Cyangwa se ingeso nziza ziwe zose nazo ukazimenya. Imana ishimwe ko namenye Patro neza, Imana guweza umugisha. Amen. Ndashima kubwo inshuti yanje mbanza. Imana igweze umugisha. Uriya ni umutaramyi mwiza. Mu minota bampaye ndayubahiriza. Nindangiza dusoza turaza kubyina umukungaje nawe. Imana igweze umugisha. Turaziranye twatangiye gusengana tugitangira gusenga tugifatwa. Dutandukane ejo undi nyine kubera ibihe bamwe bazino abandi baguma muri Kongo. Ariko ubuzima bwiza twabuciyemo n'ubuzima bubi twabuciyemo tubana nawe. Amen. Imana igweze umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Abagalatiya ibice bitanu umurongo wa 16 n'uwa 17. Kanyambo nafashe gusoma. Mubwira shira manga umwami
ni mwiza pe aruhu kumutima mubwire ye gutinya umwami ni mwiza pe aruhu kumutima umwami ni mwiza pe ibice bitanu murongo wa 16 n'uwa 17 usome mu izina rya Yesu ndavuga ndi muyoborwe n'umwuka Bibiliya iravuze ngo muyoborwe n'umwuka w'ima kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira ni muyoborwa n'umwuka wera ntimuzakora ibyo kamere irarikira kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga kamere irarikira ibyo umwuka yanga kamera zayifu azakenera gukora ibyo umwuka yanga kugira ngo ababaze umwuka we kandi umwuka yifuza izo kamere yanga Bibiliya iravuze ngo umwuka nawe akifuza izo kamere yanga kuko ibyo bihabanye aha nico gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora amen amen turaganira ijambo rivuga kuyoborwa n'umwuka w'Imana amen kuyoborwa n'umwuka w'Imana mwanya mutoya kuko minota bampaye hasigaye itari mike kandi itari myinshi amen kandi byo bene data bakoze byari mu murongo wa Yesu je wasingira ikibazo ngo ndarambirwa ngo uyu muntu ngo yantwaye mwanya ko ntaje muri stage se ngo arabankota tawa uko ngo ndatsibira mu mwaka nsubire mu wundi Mani baheze umugisha. Bibiliya ijambo ry'Imana n'ukuri. Umwanditsi aravuga ngo nimumenye ukuri, ukuri kuzaba batura. Ubakure mu batabwi isaha kubinjiza mu gukorera Imana. Semeni haleluya. Muvuge ngo amen. Kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana. Bibiliya yavuze ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka wera w'Imana nibwo mutazakora ibyo kamere yanyu irarikira amen umuntu wese agira kamere kandi iyo kamere izisinzira iyo mwuka wera yageze muri wowe iyo mwuka wera abaye ubaye nkunebwa uhita usubira muri kamere tizipfa izisinzira izisinzirizo na mwuka wera akayikubita ikaraba ziraba ariki ugize nk'intege ya gutuga ugateza ukabuke Isaya mivzu semeni araru Bibiliya yavuze ngo muyoborwe iri jambo kusura umwuka wera no kuyoborwa n'umwuka biratandukanye kusura umwuka abantu besi hano twuzuye umwuka wera ariko abayoborwa na mwuka wera ni bakeya kuko urashobora kuzura mwuka wera ugigira kamere kuzura mwuka wera ufite kamere kamere yawe ikirimbisi ukawuzura ukavuga kundimi ukaririmba ugasenga ugahanura ugashamburiya ugakora ibintu byose ariko kamere ari mbisi ako munyikirize semeni haleluya Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka wera w'Imana bose nibo bana b'Imana umuntu wuzuye umwuka wera birasaba ngo ayoborwe nawo kuko urashobora kuzura ariko ntuzabona Imana amen urashobora kuzura umwuka wera ugasenga ugashamburiya ugahanura ukayobora department runaka ariko utayoborwa na mwuka wera uwo si umwana w'Imana ko biravuga ngo abayoborwa n'umwuka wera w'Imana abo nibo bana bima
kandi dufite ikibazo gikomeye cy'abantu buzuye umwuka ariko batayobogwa nawo kuko umuntu uzuye umwuka abafite kamere abakigira kamere ari kuyobogwa n'Imana Imana izikubwira ngo vuga gutya Imana ikakubwira ngo kora gutya be yagenda gutya utekereze gutya uyu munsi wa none ugomba kuvuga amagambo make niba uzuvuga amagambo menshi Amen Mwuka wera ni chaza azakora iyo yinjiye muri wowe aza kuraho aza panga kamere ikanyoha Mwuka wera azazari kiro gitsikira kigatwikira kamere ga ikaraba niyo mpamvu zumva umuntu akavuga ngo njewe ngo nubwo ngo runaka ngo iyo ngeso materano ngabona runaka ngo zanumva ngo izoka yaje ngo niwe bitazabihuza ni kamere ni satani kuko inzoka ni satani kamera y'urwanga ikishira eh semeni alalu ubusima rari mani dusakamo nokusuramuka baratukayobogwa nao kugira ngo kamera yacu ife isinzirirabe abantu bese bararirimba ariko kamera yabo irahagaraza umutima umuntu akaba pastor ariko ufite kamera ihagaraza umutima ngo je nubwo ngo ndi pastor ngo ariko ngo sinkunda bino bintu iyo ni kamera mami kuwa Shaka gukora ibyiza Barashaka ko Haleluya Bibiliya yavuze ko muyobogwe n'umwuka w'Imana Ya abantu bese batuye mu itorero batayobogwa n'umwuka Ngo twarasenze muri za mirongo ingahe ariko ubunyine yarazimye kamera yarazamutse mwuka wera ntakiba muri we Mwashe ngo amaraso ngo yarunaka ngo naje ngo ntazahuza pi yo huza gute kuko ufite kamere iwa ufite mwuka wera n'umwana w'Imana uruwa satani kuko kamere ni ya satani mwuka wera ni uw'Imana Umuririmba umuririmba aravuza aravuga kama ni kuimba na shetani naye anaimba sana wala kuimba sio njia ya uzima ubusima ni kuyobogwa na mwuka wera semena mina kusuru mwuka wera w'Imana ukayobogwa n'umwuka w'Imana ukaba muri wewe ugatura muri wewe ukagendera muri wewe tuvuge wewe hakavukima amen ariko ufite kamera uzugenda na kamera gusa ikintu cy'ambere semeni haleluya mwuka wera yari muri wowe uzoroha ariko iyo mwuka wera atari muri wowe uzukomera buriya abantu batwara ibyuma hari amavuta bita oil iriya oil iyo wayitwaye ari imodoka cyangwa moto kayitwara cyane ya mavuta akaruwa gashira ibyuma bisa bigenda bikubitana oil igura 400 500 niho igeze ubunyine noneho ugasanga iyo yarengeje igihe kica byazuma ugasanga ibyuma kura bigura ibihumbi 100 kandi amavuta wari kugura yaraya 400 urumva ikintu cy'agaciro gatoya uragitwaye cishe ikintu cy'agaciro kanini iyo ufite mwuka wera w'Imana usahoroha ariko udafite mwuka wera ufite kamere izigongana gusa usugana muri korari ukasugongana n'abakorari wishira muri pastorari ukagongana na pastorari wishira mu bamama awutuye Muri te parte marunaka kasugenda ugongana. Ariko mwuka wera w'Imana uzoroha. Mwuka wera w'Imana uzoroha. Iyo mugi ugucawusi harumuntu witwa Yobu yarumukira nutsutunganye. Kandi ubaga Imana akirindi bibi byose ya umugisha ni Imana. Yamuke ukutawusi garumu twayobu yarumukira nutu utunganye kati ubagimana akindi bibizo
na kugira ngo mudakora ibiso kamere irarikira amen reka dusome ibyo kamere zirarikira wumve guys somba 19:5:19 bagaratia dore imirimo ya kamere iragaragara ni imirimo ya kamere iragaragara ni usambana iwambere n'ugusambana umuntu wese usambana n'uwa kamere suwima kuko wima na wese ndashobora gusambana amen tushobora gusambana uzu imbaraga z'umukamere w'Imana abantu bose basambana n'abase satana n'abakamere kuko kamere ni satana umurimo wa mbere imirimo ya kamere no gusambana no gukora ibiteye isoni no gukora ibiteye isoni iby'isoni nke iby'isoni nke ni hantu sugenda ukashaka umukobwa cyangwa umugore ukamusoma warangiza ukazuva ngo nubwo tutasambanye ngo namusomye gusa ariko ntitwasambanye ngo ndacakirimo ni ibiteye isoni kubera ko wamusomeye ubundi mu bwihisho ibyo ngo ni ibiteye isoni bijya dukorera mu bwiherero nibyo ni imirimo ya kamere kandi tuboneze zimana ugikora satani ugifite kamere ukiri mu butware bwa kamere ntibishoboka imana uzuyikorera neza ikakunezererwa iyo uyobogwa n'umwuka wera w'Imana ikureba ikakubona mu mwuka w'Imana no gusenga ibishushanyo no kuruga nabyabirozi byabigirwa mana abantu bari mu gufata bakabisenga no kuroga no kwangana no gutongana nishari bibiri zivuga ngo ishari ngo niki kimungu kiri mu magufa ngo kiza cinjira kikinjira mu misokoro kikayimana ubundi mwuka wera nashobora kuba ahantu hari ishari mwabonye agatabo ka moyo wa mutu ibirimo iyo mwuka wera tarimo haba harimo akanyamasyo haba harimo inzoka haba harimo agasheri haba harimo ingurube nibikeri ariko agasheri udupfunye ubugare indi bugare burangi dufite abantu benshi buzuye umwuka w'agasheri uburangi bari mu kurangama mu ikanisa kandi batuzuye umwuka wera w'Imana Bibiliya rero kariya gatabo iyo wuzuye mwuka wera w'Imana mwuka wera w'Imana azasorira ya myanda yose igasoka ariko utuzuye mwuka wera w'Imana biza bigafata inde tekereza ufite umwuka w'ingurube ari wo mwuka wo kwivuruvunza mu byaha wihanye ukagira umwuka wakabwa ari wo gusubira kubirutsi ari byo byaha wihanye ari byo busambanye ukagira umwuka w'agasuzuguro ariko akanyamaso noneho biriya byose iyo mwuka werashe azabifata akabyirukana byose bikaba hanze ya mutima eme mwuka wera kagaza muri we wasuva nimwumva natu uwo mwami nuko jewe yangiriye neza nawe nibakubaza nikukubona nawe usababwire Yesu haleluya mumaterana muzamwishime mu mwami Yesu muzamwishime hari abantu basaba makanyarazi ukamona yakanyaraje mu materaniro ni kamere umujinya namahane no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanwa no gusinda ibiganiro bibi ibindi bisaba icyo umva yewe ibiganiro bibi rwagwenya dutera semene amina amen ukumva ko nakibazo ngo nuburenganzira ngo ibindi bisanzwe ngo nibisanzwe bizivuga ngo ndi mukabererekere satani amen haleluya ngo kandi muzibuke amagambo y'amajwi ntakave muri mwebwe ntiyakavemo ibyo umwuka ngo nerange bizakamere
kuko ni ibintu bibiri bihabanye tubishobora guhuza nimba mwuka wera ari muri wewe mwuka mera ari hije nimba kamera ari muri wewe mwuka wera ari hije ndababwira hakiri kare ndababwira hakiri kare kuko nababwiye kera kuko nababwiye kera yuko bakora ibisa bicyo abakora ibimeze gucyo batazara kugamye bw'Imana abakora ibimeze gucyo nibindi bisa gucyo tazaragwa ubwami bw'Imana Amen. Amen. Semeni hallelujah. Irarikira Semeni amina Nibwo mutazakora ibyo kamere yifuza ibyo ishaka Iyo mwuka wera ari muri twebwe Hari kintu azakora muri twebwe Azadushiraho ikimenyetso Ikimenyetso cha mwuka wera Twagenda turi ikimenyetso cyo mwuka wera Zibango niyo yadushize kimenyetso ari cyomaraso ya Kristo Semena mina Yesu yaraje adusigira mwuka wera araba ngo bira ni ngombwa ko ngomba kugenda kugira ngo umufasha azazabane namwe uwo rero ngikimenyetso abakuri twebwe iyo twemeye kwa tuyobora ariko iyo tutayoborwa nawe ntaba muri twebwe Amen ta kimenyetso kigaragara kuri twe Kuko ibyo dukora tubikora mu mubiri. Amen. Tuvuga imbuto rero z'umwuka nturangiza dusose. 22. Kuri cyage cyaravuze ngo ariko rero imbuto z'umwuka n'urukundo imbuto z'umwuka n'urukundo ibyishimo buriya umuntu wese uzi umwuka wera arangwa n'urukundo arangwa n'ibyishimo amen amen nubona ntukigira umutima w'urukundo muri wewe uzumenya kuko imbuto z'umwuka wera ntari muri wewe Amen. Amen. Ikiranga rero umuntu ufite umwuka wera uyoborwa na mwuka wera. Ikintu cy'abere n'urukundo. Ica kabiri n'ibyishimo. Namahoro. Ica gatatu namahoro. Bibiri zivuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka avuga. Iyo ufite mwuka wera ugira amahoro. Amahoro atangwa n'umugabo Yesu gusa. Amen. Abisi batanga umutekano ariko Imana igatanga amahoro. Amahoro yose ava ku Mana. Amen. Nimba duteranye ubunyine na mahoro umutekano leta ya Kenya duheze. Numutekane duheze. Ariko amahoro nayo mu mutima. Iyo umuntu adafite amahoro mu mutima, niyo mpamvu uzugenda ukaza wumva ufite ikintu ku mutima wawe, ufite ubwoba, ufite ukaza wumva nta hantu ugomba urashika. Mu mana abandi baza batarama wowe ukamererwa nabo ukagira imigwi mibi. Nuko nta mahoro ufite. No kwihangana. Kwihangana ukihanganira abanyantege nke buriya umuntu wese agira côté faible na côté fort amen haleluya bibira rero isaba kugira ngo twihanganire abanyantege nke nibabe yafite intege nke yayiwe kuri we ni intege nke kuri jewe ni imbaraga intege nke yanje niyo mbaraga kuri be bibiri isaba kugira ngo nihanganire za ntege nke yaziwe kugira ngo nawe ja zihanganire za ntege nke yazanje kugira ngo dukomezanye Amen. Ariko ni nyishima hejuru kuri uyu kuntege nke yaziwe. Nuko uvuga ngo naje
ejo bazishima hejuru intege nke yazaje kubera kuko wari ufite intege hari kote y'imbaraga akaba ni kote y'intege nke amen amen no kugira neza kugira neza ningeso nziza ningeso nziza no gukiranuka no gukiranuka no kugwa neza no kugwa neza no kwirinda no kwirinda imeze bityo ibimeze bityo amategeko abihana amen uza wirinda amen haleluya muskwara abantu nabonye kuvige natangiye kuvuga ngo haleluya amen iwe ntarikiriza ngo amen kana komeje kumureba na wibaze nyine umutima wibaze kubera kutawikiza haleluya ariko biri ravuga ngo umuntu ndashobora gutera rero cyangwa kuyikiza watabijijwe na mwuka we amen haleluya mwana waje nubandi sigukome amashi usibuke sabihe wabaye muntu mukuzi mwana waje nubandi busima bugenda neza Hinduri senga sujere keze mumiana Yabanda gaye Mwana waje nubanu musima bugenda nesa Hinduri senga sujere keze mumiana Yabanda gaye Umutima wakira mababa ye Ama triumfa bigeze mwana wanju jawicharana Naboro geje Umutima wakira mababa ye Ama triumfa bigeze Mwana waju zawicharana Naboro geje Bibira yavuze ngo muyobagwe n'umwuka wera w'Imana ngo nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira ijambo ry'Imana ribe muri mwebwe rigwiri nibwo mutazagira kamere kamere izara bisinzi ariko nimutayobogwa n'ijambo ry'Imana kamere izahora iri maso izahora ikira nabi ko kamere igira nabi kamere ni ngome Naereye mubuto bwanje niruka inyuma y'imisari kwi irasiga Nabashije abantu ta kona kwiruka inyuma y'imisi tisige Negereye nabakambwe ngo bagire na misumbi zindi mu buzima Je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux. Ah, ah, ah. La réponse que je veux. La marche de Bibiria. Ikita wakunda chusu ya mate kayu kuriwe. La marche de Bibiria. Chuzu ya mate kayukuriwe Hakuja ya gwaruzi Iwacho ndigozi charangaruka Sisokera kwiruka Habe no guhagara inyuma y'ibihe Zaba ndi kumwe n'umukeka wiwe Mpagaze mu gihe kitazashira Sabana na jambo masatu isha tufukiri jambo imbere ya hakuruka mukuzi wajewe wino tushane dori tumba rirashize hakuruka mukuzi wajewe wino tushane dori tumba rirashize wino tushane mugezi we Iyo tujani Yesu kurutaho dutuye tuzabana na jambo masatu ijambo tuvugira ijambo imbere ya jambo mbane na jambo ambi jambo vugira ijambo
kamere sigomba gupfa kamere sigomba gupfa bane na jambo ampi jambo bugiri jambo Jezi kunyumva akiri shimwe ngushimiye umwe ariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza wapfuye urazuka ni wewe wa mbere imva yawe yarangaye magingwa ya isabandi zaramezi byatsi Yesu we Kufa kamere kamere yacu igomba gusinzira ariko izisinzirizwa na mwuka wewe ubundi umuntu afite mwuka umuntu agizwe n'ibice bitatu mwuka ubugingo na kamere nokuvuga ngo buno bugingo burimo ibintu byinshi mwuka wera ashaka kugira ngo yinjire muri no bugingo abutegeke kamere nayo ishaka kugira ngo yinjire muri buno bugingo ibutegeke nokuvuga ngo ni wowe ufite amahitamo yo kugira ngo ugire ico icinjira mu bugingo bwawe nibukeneye kamere ikingure nibukeneye mwuka wera icyo wakire nico cinjije kandi cyo winjije nico kivyara icyo wagaburiye nico gukura abayisiraeli bakasaga imisiri batari bose bakayikikanani bengi babo bakamarira mu shamba bengi babo bakamarira mu kiugo ukengele abinyumu kakuranwa Bangalo ziziko nabo banga bahano aliko bayikolera bayisi boye bayikolera bayisi Alisi we emulalizi umbwile nani ili yesagaisha kamushigi kamusuba agaisha ungibuke nani Taishi keleza Kusiba no kusibula Yesu witu Agaisha Tuga msanganira muche nyanya Akatutwala wisha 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 Imalanga ya ishe Aga wila ishe Bala kafira muki ugo Baba no sene Baisha wakoli mbele zawe Mama we tuga zunguluka Tuga zunguluki kitumiche wami Usime wingi Mibili ya yabu zengondafuka umuyobo kwenu muka Ngonibu mutazakora Ibizo kamere ilarikira Kugira ngo kamere isinzi ili Kuko tuko siturazifite kamere Ugomba kuba mu buzima uhinduwe n'ijambo buzima bwa kabiri nuko mu buzima busenga buzima bwa gatatu nuko mu buzima bufite amahame ukavuga ngo kino kintu sinagikora kubera mwuka wera azanena agiriseseme mwuka wera agiriseseme azanena ntiwakorana nawe nukuvuga ngo nimba uri muri kamere agiriseseme azasesemwa Hariko nimba wemere mwuka wera kamuriwe uzaba hejuru Amen Narengeje iminota umbabarire Ariko kandi naje tubonye ko bantwa tibantwa iminota ntiwabonye Kandi ndo mushitsi uvyihanganire Jewe sendiwe Ariko Semeni haleluya ugiye kubisina umukunga w'iminota kingahe abantu bose patro kanyambo ndutira bea namwe ndata